Tuna basuhuje mwese abakurikiye Kwizera Yesu TV aho muri hose ku isi. Tubasaba imigisha iva ku Mana abari muri Afurika, Imana ibahe imigisha. Abari i Burayi, Imana ibahe imigisha. Abari muri Australia, Imana ibahe imigisha. Abari muri Aziya, Imana ibahe imigisha. Abari muri Canada, Imana ibahe imigisha. Abari muri Amerika, Imana ibahe imigisha. Bakunze bacu mwese, inshuti zacu, abakurikira Kwizera Yesu TV, tubasaba imigisha iva ku Mana. Tugiye kwinjira mu mwanya w'ijambo ry'Imana. Uyu mwanya ngiye kuvuga ku murimo Yesu yakoze, umurimo w'igitangaza, umurimo wakemuye ikibazo isi yari ifite. Tugiye kwifashisha ijambo ryo mu Bakolosayi ibice 2:12 kugeza hepfo gato kuri 15. Haravuga ngo kuko mwahambanywe nawe mu mubatizo, kandi nimwo mwazuranywe nawe kubwo kwizera imbaraga z'Imana zamuzuye mu bapfuye, kandi ubwo mwari mupfuye muzize ibicumuro byanyu no kudakebwa kw'imibiri yanyu, yabahinduranye bazima nawe imaze kutobora ibicumuro byacu byose, igahanagura urwandiko rw'imihango rwaturegaga ikarukuzaho kurubamba ku musaraba, kandi imaze kunyaga abatware n'abafite ubushobozi ibahemura ku mugaragaro ibivuga hejuru ku bw'umusaraba. Aya ni amagambo make tugiye kuvugaho muri aka kanya. Ni amagambo yerekana ko twahambanywe na Kristo mu mubatizo, kandi nimwo twazuranywe nawe kubwo kwizera imbaraga z'Imana zamuzuye mu bapfuye. Urumva kubambanwa cyangwa se guhambanwa na Kristo no kuzuranwa nawe biterwa n'uko twizera imbaraga z'Imana zamuzuye mu bapfuye. Ntabwo biterwa n'amazi byanze bikunze, ahubwo biterwa no kwizera tuba dufite muri we, biduhesha rero kuboneka nk'abahambanywe nawe kandi n'abazukanye nawe. Ijambo ry'Imana rikomeza rivuga ngo kandi ubwo mwari mupfuye muzize ibicumuro byanyu no kudakebwa kw'imibiri yanyu, yabahinduranye bazima nawe imaze kutubabarira ibicumuro byacu byose, igahanagura urwandiko rw'imihango rwaturegaga ikarukuzaho kurubamba ku musaraba. Bene data, amagambo tugiye kuvugaho ahanini ashingiye kuri 14 ngo igahanagura urwandiko rw'imihango rwaturegaga ikarukuzaho kurubamba ku musaraba. Igahanagura, kera habagaho icyo bita buranko. Buranko ni umuti wakoreshwaga n'ubu uracyakoreshwa, ariko kubera update ya tekinoloji ubu turakoresha computer, turakoresha uburyo nyine bushyashya. Ariko tuzi neza abenshi muribuka yuko hariho icyo bita buranko. Uno muti bahanaguza ibyo umuntu yari yanditse, noneho ntumenye ikintu cyari cyanditsweho mu gihe umaze guhanagura ayo magambo yose ku rupapuro. Aha ngaha turabona yuko Yesu afite umurimo wo guhanagura urwandiko rw'imihango rwashyizweho n'umwanzi, cyangwa se urwandiko rw'imihango rwagiyeho kubera ibyaha by'abantu. Iyo umuntu yizeye Yesu Kristo, iyo umuntu yizeye Yesu umwami n'umukiza, Yesu ahanagura
urwandiko rw'imihango rwamuregaga mu yandi magambo haba havanyweho icyo aha yashingiye igihano cy'uwakosheje cyangwa se igihano cy'umunyabyaha cyari giteganijwe mu yandi magambo Yesu ahanagura bidasubirwaho ahanagura byuzuye avanaho asibanganya ibintu byose byaryanditse ku muntu iyo umaze kumwakira mu bugingo bwawe nk'umwami n'umukiza ahanagura ibyo byose byakuregaga nubwo ngo abari muri Kristo Yesu ntateka bazacirwaho kuko ibyagomba kubacira biteka biba byahanaguwe ngo igahanagura urwandiko rw'imihango rwaturegaga ikarukuzaho ku rubamba ku musaraba nubwo ngo ku musaraba rero niho byose bikemukira ku musaraba niho ibyari bitwanditsweho byose bikurwaho mu gihe twakiriye mu bugingo bwacu ku musaraba amaraso ya Yesu yahamenetse niyahanagura ibyaha by'abemeye Yesu ku musaraba niho ikibazo cy'umunyabyaha gikemukira ku musaraba niho hari igisubizo ku musaraba niho ibyaha bitera agaciro ku muntu ukijijwe ku musaraba niho Imana yiyungiye n'abantu yiyungira n'abantu muri Kristo Yesu ku musaraba niho hari igisubizo cyawe mwene data ku musaraba niho inzandiko zaturegaga zicirwa ku musaraba niho igisubizo cy'umuntu ukijijwe kibonekera nta handi ni ku musaraba nta handi wanyura ngo ubone agakiza uretse ku musaraba amaraso ya Yesu yabonetse kuri uriya musaraba niyo avanaho ibyaha uyu mwanya Imana ikwibutsa isi Imana imukwibutsa abantu bari kumva ijambo ry'Imana yuko amaraso ya Yesu afite imbaraga zo kuvanaho ibyaha ku muntu wese wemeye Yesu amaraso ya Yesu ni buranko isiba ibyaha amaraso ya Yesu ni buranko isiba inyuguti zakuregaga amaraso ya Yesu ni avanaho igihano ku bamwemeye amaraso ya Yesu ni wo muti ukoreshwa mu buryo bw'umwuka ugasibanganya ibintu byose byatumaga umuntu agomba kurimbuka amaraso ya Yesu ku musaraba nicyo gisubizo cy'umuntu wese muri iyi si duhungire ku musaraba duhungire mu maraso ya Yesu duhungire aho inzandiko zaturega zicirirwa zisibirwa duhungire hariya hantu satani atsindirwa duhungire aho Yesu yakemuriye ikibazo twijya hirya y'umusaraba ntituze ku musaraba umusaraba wa Yesu nicyo gisubizo uyu mwanya tubazaniye ijambo ry'igisubizo umusaraba wa Yesu niwe ufite branko umusaraba wa Yesu niwe ufite niho bisibirwa ibyaturegaga ku musaraba wa Yesu niho byose bikemukira ku musaraba wa Yesu niho hari ubugingo Yesu yapfiriye ku musaraba ariko twe niho tubonera ubugingo Yesu yahaniwe ku musaraba ariko twe niho tubohokera tukavanirwaho igihano Yesu yababariwe ku musaraba ariko ku musaraba iyo tuhageze niho turuhukira Yesu yashyizeho igisubizo umuntu wese ushaka guhunga umujinya w'Imana nta handi ni ku musaraba wa Yesu iri jambo ry'Imana ni ijambo rije kutwibutsa yuko bishoboka yuko ibyakuregaga uyu mwanya byahanagurika mu izina rya Yesu nta wundi wemerewe guhanagura ibikurega uretse Yesu nta kindi cyakoreshwa kugira ngo ibyaha bikurweho uretse amaraso ya Yesu nta handi amaraso ya Yesu yamenekeye uretse ku musaraba nta handi wabonera agakiza uretse ku musaraba hari inyigisho zasohotse cyangwa se abantu barimo kuvuga muri iki gihe bavuga ko abantu bose ngo bashobora kujya mu ijuru wasengera aha wakwemera Yesu utamwemera ariko Bibiliya itubwira yuko nta handi agakiza kabonerwa uretse ku musaraba wa Yesu nta handi wabonera agakiza uretse muri Yesu kuko Yesu ubwe niwe wivugiye ngo nigenzira no kuri n'ubugingo nta handi yatubwiye nta yandi mahirwe ashobora kuboneka ku muntu keretse kwemera Yesu keretse kumwizera keretse kumwemera nk'umwami n'umukiza ukamwizera gutyo keretse kwemera ko amaraso ya Yesu yamenetse ku bwawe keretse kwemera ko amaraso ya Yesu ahanagura ibyaha byawe ntabwo ushobora kujya mu ijuru ujyanye n'ibyaha byawe ibyaha byawe bigomba guhanagurwa mbere y'uko ujya mu ijuru nta handi byahanagurikira uretse ku musaraba
nta yindi nzira wabona uretse kuri Yesu abantu bazigisha byinshi abantu bazoroshya ikibazo abantu bazavuga ko n'ahandi bishoboka ko umuntu yajya mu ijuru atanyuze kuri Yesu umuntu abantu bazavuga yuko hari uburyo bwinshi abantu bashobora gukizizwamo uretse ubwa Yesu ariko ntabwo ari byo ijambo ry'Imana ritubwira ko inzira yonyine ijya mu ijuru ari ya Yesu Yesu ni we wivugiye ngo nigenzira no kuri n'ubugingo ntawe uzajya kwa data ntamujyanye ni Yesu wabyivugiye abantu bazashaka Imana banyuze mu madini atandukanye menshi abantu bazashaka Imana banyuze mu nzira nyinshi bashakisha Imana abantu bazajya mu madini atandukanye bashaka uburyo bazagira mu ijuru kuko bose bashaka kujya mu ijuru ariko nubwo bashaka banyura mu nzira nyinshi bashaka Imana Imana yo yemeza yuko yashyizeho inzira imwe gusa nubwo ngo Imana yo ifite inzira imwe gusa ijya mu ijuru niyo ya Yesu abantu bashatse amayira menshi ubumva ko yabagana mu ijuru ariko formule y'Imana uko Imana yabigenye ni muri Yesu abikeza akabonekera nta handi kuko ngo ari ryo zina twahawe Yesu ngo niwe zina niryo zina twahawe munsi y'ijuru dushobora gukirizwamo ubwo rero muhungire muri Yesu mwijya mu bindi inyigisho zibabwira yuko hari n'ubundi buryo umuntu yabigenza inyigisho zibabwira ko n'abandi bose bashobora kwemerwa bakajya mu ijuru Bibiliya ntabwo ibitubwira ibindi tubwira yuko inzira ijya mu ijuru gusa ni ya Yesu kandi Yesu niyo turi guhamya nonaha tuvuga yuko yakemuye ikibazo umuntu wese umuhungiyeho akamwizera nk'uwo yemeye n'umukiza haboneka buranko isi ibyaha by'uwo muntu ngo igahanagura urwandiko rw'imihango rwaturegaga ikarukuzaho ku rubamba k'umusaraba nta handi rwabaga urwandiko rwaturegaga rwahanaguweho ibyo byose uretse ku musaraba nta handi byaha bihanagurikira uretse ku musaraba muzi rero duhungire muri Yesu mwishake izindi nzira hirya no hino mwikwigishwa ko n'abandi bose ngo burya ngo baremeye bose ngo n'abana b'Imana ntabwo abantu bose ari abana b'Imana abantu bose ni abantu b'Imana ariko abana b'Imana nabemeye Yesu nk'umwami n'umukiza mureke rero tujye ku musaraba tugire ku musaraba mureke twemere amaraso ya Yesu adutunganye mureke tureke Yesu ahanagura ibyaha byacu mureke tumwemere nk'umwami n'umukiza mureke tumusabe imbabazi z'ibyaha byacu mureke duhungire ku musaraba wa Yesu mureke duhungire kuri Yesu kugira ngo asibe ibyaha byacu bikurweho kubw'amaraso ye nta yindi nzira twabona ijya mu ijuru uretse ya Yesu mwikumva inyigisho zindi zitavuga Yesu nk'umukiza nk'umwami kuko Yesu yarabihamije avuga yuko ntawe uzajya mu ijuru atamujyanye ahamye neza abisobanura ko ari inzira yonyine bene data mureke gushaka amayira menshi ajya mu ijuru Imana yashyizeho inzira imwe gusa inzira imwe Imana yashyizeho ni inzira ya Yesu nta yindi nzira inyigisho zindi zitababwira ko Yesu ari we nzira yonyine ni ubuyobe kuko muri ku musaraba wa Yesu niho ibyaha bihanagurikira iyo tumwemeye niho tubonera igisubizo niho tubonera ubugingo niho tubonera agakiza k'Imana niho tubonera itike ijya mu ijuru nta handi uretse ku musaraba wa Yesu nta handi uretse mu maraso ya Yesu nta handi uretse kumwemera bene data kwemera Yesu ntacyo bitwaye nimuze tumuhungireho tumwemere dukizwe tubone ubugingo mwijya hirya mu ijuru ajara mushaka hirya no hino inzira ijya mu ijuru ni imwe gusa ntabwo ari nyinshi ni ya Yesu n'umusaraba we kuko ku musaraba wa Yesu niho turi kubwirwa yuko ngo Imana ihanagura urwandiko rw'imihango rwaturegaga ikarukuzaho ku rubamba ku musaraba aho honyine niho honyine hari igisubizo mu izina rya Yesu mwese mbifurije kwakira Yesu mu bugingo bwanyu abamwakiriye mukomeze rwose mu mugumemo Yesu wenyine niwe gisubizo dufite kuri iyi si nicyo gisubizo dufite kugira ngo tujye mu ijuru nta yindi nzira n'imwe yaboneka inyuritse ya Yesu mureke tumwemere ni umwami Yesu ni umwami Yesu ni umukiza Yesu ni Imana nta yindi nzira n'imwe ijya mu ijuru uretse ya Yesu mureke tubyemere gutyo kugira ngo ibyaha byacu bikurweho tuzajye iwacu mu ijuru mu izina rya Yesu amen.